Nitwa Ego Daniel. Daniel, kuki mwafata Ego? Byagenze gute? Kwari duteranye turimo gusenga. Impamvu abafasha ntabwo yize. Mbo ndayize. Baravuga ko cyangwa se ni nako biri ko tutubahirije amabwiriza ya 30% yo guterana. Ariko dufite abantu benshi. Bona baje ni bake. Ntago turi abantu 30 na bangahe cyangwa 40 turi abantu benshi barengana 500. Ubusanzwe bajyaga he? Bo turasimburana dusa n'abasimburana uyu munsi akaza aba ejo akaza aba ngaba ejo akaza aba ngaba niko tubigenza. Ukurikije ibijyanye na social distance cyangwa se guhana intera urabona hano uyu munsi mubare warushye wari ubaye cyangwa twagerageje gushyiramo hagati intera kuko intebe niba mwazibonye mwazifotoye ndabizi muri abanyamakuru namwe muraza kubireba hari harimo hagati y'intebe hari harimo umwanya n'undi ntabwo baturenganya ibyo ari byose itegeko rya leta rivuga ko abantu bagomba guterana ariko sinzi niba ari 30 ibyo byo ntabwo navuga ngo ni 30 kuko nzi ko haterana 30% y'abantu haterana 30% y'abantu y'abasanzwe bajya mu nyubako ubwo rero byari ibyo byose 30% twe dushobora kutayimenya ariko ubuyobozi bwo bukayimenya birashoboka mbese ikibazo kiri ku mibare ko bamutamenye kubibara ehe byashoboka ntabwo hari hamwe mbona ko hari hafunganye hafunganye ukurikije distance twari twashyizemo twegwe turabona hadafunganye kuko nibwo bushobozi twari dufite bwo niyo mpamvu natwe twakoze alternation tukagenda twariterena kugira ngo uyu munsi haza aba ngaba ejo hazaza aba ngaba ejo hazaza aba ngaba urumva turi nakubwira ngo turi benshi ariko haza uyu munsi icyiciro ki ejo hakaza iki ejo hakaza iki gutyo gutyo biterwa n'abitabiri uwo munsi bashobora no kuza n'icumi na batanu byaterwa isomo ry'uyu munsi kuba badufashe bo isomo ni uko byari byose baraza kutubwira icyo ntekereza baraza kutubwira 30% yacu ko yagomba kungana noneho iryo somo tuzaryubahiriza cyangwa tuzaryubahiriza cyane cyane turiguye n'ubuyobozi kuko twebwe uko twabitekerezaga twatekerezaga ko twagerageje ku
kubahiriza dore na kandagira ukarabe hari hasi rahari no burumvisha abantu bavuga ngo nta ihari kandi hari hasi niba mwayibonye namwe ahubwo muwe mwakarabye arasa guteka unavuze ngo ubuyobozi nibwo buzi nibwo buzi kubera ko twebwe nakubwiye ngo kubera ko twari terinaga kandi tukaba twari twagerageje gushyiramo wenda ugatanga twumvaga ntabwo tutagize kuba ubuyobozi bwabafashije mu nzira bafatiye mu rusengero nasoma mu bakwiye wakomeje kuri simbuka ariko ntabwo tutasobanukiwe n'irihe isomo n'irihe gusa bashaka ko ndivuga gutese navuze ngo ubuyobozi ubuyobozi basanze duteranye none ubwo bubonye ko atari byo kubera ko twagerageje ariko wowe ubona nibyo ubuyobozi nimba uri kubona ko atari byo wowe uri kubona ari byo sero kuri ngenge navuze ngo twagerageje gushyiramo hagati intambwe n'iyindi metero hagati n'iyindi twambaye udupfukamunwa noneho rero iby'imibare ya 30% twenda kwakuze ko turi benshi tutangana kuri iyi tutari abantu bangana kuri iya kuko ushobora no kuza gutuma niba wabafotoye ushobora gusangaje abandi batari bariya abo barenze bariya batari bariya amasura atari ayo ngayo baje abandi abandi bantu batari abagabo muri ibi bihe bya coronavirus ubuyobozi bwagiye businzira aho ziri mbere yuko imeza gufungurwa bagasa nimba bemeza bafite ibyangombwa bibemerera no guterana barabafungura hamwe namwe hari abagifunze kubera ko batuzuza ibyangombwa rero barabasuye barababwira bati go ahead ni umusenyi gusa ko atari umuyobozi urabubaza ibyo kwe yaranyirangiye kuvuga ngo yari amafashe mwazanye ibyo nuko atubwire wowe urakoze ya murakoze cyane ngiye nitwa Ngaramba Ruberi abandi pasiteri w'itorero rizwi ku izina rya Clairvoyance Heart of Christ Church mu kinyarwanda ni itorero ryitwa umutima wa Kristo rihereye hano mu nyubako ya Ndamage muri etaje ya kabiri umuryango wa kabiri bo ukuntu twafashwe rero twari mu materaniro nk'uko mubizi uyu ni umunsi wa pasika ubundi tuzi gahunda dusanganywe ahangaha ntabwo tujya turenza rwose umubare w'abantu 30 bo ariko none kuri pasika nagiye kubona mbona abantu barisutse ntaze naho baturutse bo kandi biriya mambo nuko baziye rimwe n'abayobozi nyine b'inzego z'ibanze ndetse na polisi bo muri make nicyo kintu kiduhurije ahangaha namwe nk'abanyamakuru bikaba bigaragara yuko amateraniro yacu asa naho arengeje umubare w'abantu akaba atari byiza muri izi muri ibi bihe nyine bya korona hari igihe muri iyi minsi dukurikije abantu barimo gufata basenga ku bwinshi barenze kuri aya mabwiriza yo kwirinda korona abantu bashobora gutekereza ko mu myumvire ya bamwe mu bemera imana ushobora kuba hatarimo kwemera iki cyorezo cyangwa n'ubukana bwacyo ukurikije uko abantu barimo ubwo se umuntu yagihakana ashingiye kuki kuko yapimye abantu se agasanga ntayo bafite bo abahakana babaho n'umwe ibi byacu byiyoboka mana ntabwo ariko abantu bose bemera kimwe hari n'abahakana rwose ko imana itabaho rero n'abahakana ko korona itabaho ntabwo babura naho kuba muri gusenga no kuri pasika birumvikana yego ukabona polisi n'itangazamakuru birinjiye yego si ibyo bya nyuma bisohoye ibihe bya nyuma oya byo n'ibisanzwe twebwe tuzi gahunda za leta kandi turazubahiriza tuzi inzego zitandukanye kuko natwe ubwacu turi urwego urumva rero nta mpamvu yo kuvuga ngo nta mpamvu yo kuvuga ngo ni ibihe bya nyuma kuko ibihe bya nyuma byo tubirimo kandi byatangiye kera ntabwo icyo ari cyo kibazo ahubwo iki kintu cyo kuvuga ngo hari abapfobya korona cyangwa se batayemera mu by'ukuri twebwe ntabwo turimo ntiturimo umubare w'abantu batayemera kandi
n'amabwiriza ya leta yose turayemera ese ubundi ubwo nibigoye kubwira umukristo ngo nasubire inyuma umubare wuzuye biragoye ariko si cyane kuko nkuko mubibona ahangaha hari ukuntu urabona iyi koridoro ukuntu ingana hari n'igihe rwose twafata gahunda yo kubashyira intebe hanze nko muri koridoro nk'uku nguku ariko nyine twubahiriza intera n'amabwiriza mbese ajyanye na Covid ibyo rwose turabizi kandi turabikora hari ibyangombwa by'isengero mushiza abacyaha bari ku funga isengero zitemewe yego ukora mu buryo butemewe isengero ufite ibyangombwa ukora mu buryo buzwi n'ubuyobozi yego rwose ntabwo twe dukorera mu bwihisho dutanga n'ibiganiro kuri radio buri wa gatandatu saa 10:00 za mu gitondo kuri Hot FM kwa gatandatu no ku cyumweru kuva saa 10:00 kugeza saa 2 dutanga ibiganiro kandi ntidushobora kurangiza gutanga ikiganiro tutaranze naho duteranira kimwe mu biranga insengero zemewe harimo na kandagira ukarabe yego bacoba gukaraba mbere yo kujya mu nsengero irahari rwose mwiciye hano irahari hano kabisa kandagira ukarabe irahari hano nawe bari aha ngaha nyine ku muryango aho twinjirira rega twebwe urabona twebwe ku cyumweru ubundi hano abenshi bakorera n'abafite amaofisi abakora n'amabiro ari aha ngaha iyo rero twakoze twebwe nk'itorero usanga kenshi ari nkatwe twenyine usanga ari nkatwe twenyine turi gukorera wenda cyangwa ari ikinyamakuru igihe hejuru ariko ubundi usanga kenshi ari twe twenyine turaha abakristo babanagoshya gutekereza ko aribo babagushye muri iki cyaha cyo guteranya na pasiteri abakristo banjye barabizi bazi ko twubahiriza gahunda za leta nta mukristo uyobewe gahunda zacu aha ngaha ni ukuri keretse aje nk'umushyitsi nk'uko nabibonye hano ni ukuri harimo abashyitsi benshi hano kuko ari pasika urumva kubera ko ari pasika kandi abantu bakaba bumva nyine nk'ikiganiro dutanga kuri radiyo kwiyemporoviza bakaza kabisa hari n'abo twahataniye n'ubu nabereka mesaje hari abashatse kuza ndavuga ntoya umubare w'abantu wuzuye nta mpamvu yo kuza mesaje ndazifite hano rwose babyumve n'abanyarwanda bose aho baherereye iki kintu bacyumve nta kugenda umuntu yica gahunda na bibiliya irabitubuza kugenda wica gahunda ntabwo ari byo tuzi ubuyobozi bw'igihugu tuzi n'inzego natwe ubwacu nk'uko nabivuze turi urwego ntabwo ndi kuvuga nk'umuntu gusa ndi kuvuga nk'umuntu uhagarariye iri torero ry'umutima wa kristo yego ntabwo nabikoze nkana ariko kandi nshobora no kuvuga ngo amakosa ndayemera kubera ko ndi umuyobozi sibyo umuyobozi ndabyemera nk'umuyobozi kabisa ariko kandi nk'uko nabibabwiye uyu munsi ni umunsi udasanzwe twatunguwe natwe kubona abantu batugana ni ukuri byatugoye kuko baje n'ubundi inzego ziri hano urumva inzego ziri hano rwose niho twashaka gusubiza inyuma polisi yavuga toya nasubire nagende urumva bishobora kurangira abakristo bawe bose nawe urimo muri muri stade kuri pasika mukayirirwamo ndetse mukanayiraramo nta kibazo rwose urumva twebwe turi munsi y'ubuyobozi turemera neza ko hari ubuyobozi bw'igihugu kandi icyo bwagena cyose ngewe ndahanga kugira ngo nsobanure ibyange ibindebe ibisigaye sijye wifatira ibyemezo hari inzego zifata ibyemezo rwose hanyuma ndagira ngo nsoze nkubaza wowe ukurikije ubutumwa bumaze iminsi butanu ntabwo abantu babiri bafashe basenga cyane cyane muri iki cyumweru twabonye yego ko nawe uri umuyobozi w'itorero yego uganira na bagenzi bawe ikibazo kiri hehe aho izi ngamba nk'izi mubona mwebwe ahari mufite nk'icyifuzo cyo ko hari ababona harimo ubundi butumwa bwo gushyira igitutu ku nzego ngo namwe imibare y'abemerewe kuza gusenga yongere kuko na polisi iravuga ko imbabazi musaba rimwe na rimwe harimo uburyarya kuko bafatiye umunsi ejo
bo ikibazo nsana utacyumvise neza sinzi niwe wakivuga mu ijambo rimwe cyangwa amagambo abiri kugira ngo nyumve neza ndavuga ngo eh cyane cyane abanyamatoro n'abanyamadini muri iki cyumwe mufashwe muri benshi dufashwe turi benshi yego abasengera mu ngo abasengera hehe ariko mwese cyo muhurizaho nuko ngo amabwiriza mu yaje eh nuko ngo ni ibintu byose mu byeme ehe polisi ikavuga ati bano abantu baraturyana eh bo simbizi ngemera bakaba babirengaho simbizi genda vuga ku giti cyanjye rwose giye nta nubwo nemera uruvunge cyangwa se gushyirwa hamwe n'abanyamatorero n'amadini atandukanye ko twebwe dufite imyemerere yacu dufite ukuntu dukora dukorera ku mugaragaro ntabwo dukorera mu bwihisho rwose nkuko nabibabwiye n'ibiganiro dutanga kuri radio tubikora rwose byeruye rwose nta zindi nyungu nta bya 10 n'amaturo dutangisha mbese nta zindi nyungu twebwe rwose ni ubutumwa bwiza twivugira gusa ntabwo batura hano reka da nta bya 10 n'amaturo bibahangara twe twivugira ubutumwa bwiza gusa nkuko tubuvuga kuri radio abo bantu babumvise ubutumwa bwiza bakaza nko gusobanuza yewe unarebye n'amateraniro yacu angaha ntabwo hari za gahunda zo kuvuga ngo uyu ngungu niwe muyobozi ngo niwe ugomba kubwiriza cyangwa se ngo hari ngo kanaka niwo ugomba kubwiriza abandi bose bacecetse hano dusangira ijambo ufite ikibazo akakibaza usobanuza wunganira nuko amateraniro yacu none mwigisha ibi bintu simbizi ibyo ni ukuri simbizi Je ndi bugambire none se harandi nteraniro uretse ahangaha Nari nkubaje ni none mwigisha ibi bintu bibiri bivuga ho iki Ibihe ibyo kutubahiriza amabwiriza no kutubaha leta Ibyo bibiri byanga kubi Bibiri byanga kubi kuko no mu rwandiko Paulo yandikiye abiromo igice cya 13 hagaragaza neza yuko dukuriye kubaha ubuyobozi kuko nta buyobozi na bumwe bubaho butashyizweho n'Imana rero niba twubaha Imana twubaha n'ubuyobozi n'inzego z'ubuyobozi zitandukanye icyo rwose nta muntu wakwitwaza Bibiliya ngo suzugure ubuyobozi wapi